twongeye kubashimira abakunzi bacu n'abacu yabishya byiza mukomeje kuzamudukurikirana umunsi kundi tubagezaho amakuru agiye atandukanye yiriwe acishikana cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ntitubabeshye kuri ubu ngubu inkuru tubafite ni inkuru irimo iragaragaza aho tukwereka abakobwa bamaje kwiyamamaza inshuro nyinshi muri Miss Rwanda ariko bikarangira nta kintu bacyuye ubundi twabibutsaga ko irushanwa rya Miss Rwanda 2018 ririmbanyije aho mu ntara zigiye zitandukanye hagenda hatorwa abakobwa bazahagararira intara zabo muri abo bakobwa akaba ari naho hazatorwamo Miss Rwanda 2019 uzasimbura Iradukunda Liliane wari Miss Rwanda wa 2018 ku wa gatandatu tariki ya 15 irushanwa ryatangiriye mu ntara y'amajyaruguru Musanze hatorwa abakobwa batanu bazagara intara y'amajyaruguru bukeye ku cyumweru rikomereza i Rubavu hatorwa abakobwa batandatu bazagara intara y'Iburengerazuba aha hose aba bakobwa tugiye kubabwira bari tone cyangwa tugiye kubaha mutwihanganire gatoya urutonde niho turakomeza tubereka bamwe mu bakobwa bamaze kwitabira iri rushanwa inshuro nyinshi ariko bikaza kuza kurangira bacyuye ubusa umukobwa uri ku rutonde rwa mbere ni umukobwa witwa Umutoni Giselle aho afite metero imwe na santimetero 72 n'ibiro 53 yarangije amashuri yisumbuye muri groupe scolaire Mount Kenya Pass mu ishami ry'icungamutungo Umutoni Giselle aha yari Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba mu ntara y'Amajyaruguru yerekanye yambaye nimero 12 naho Uburengerazuba atambuka ari nawe mukobwa waje ari uwa nyuma aha I Musanze Iradukunda Michelle Mutesi Jolly na Uwase Marie France aba nibo bahaga bari bagize akanama nyemuramaka aho akanama nyemuramaka kamubajije umwihariko w'ibiryo byo mu Rwanda nibyo yashishikariza abasura u Rwanda abasubiza neza ariko asobwa mu gusobanura indyo yavuze ko akunda yabashijwe igisobanuro cy'umuco asubiza ko uko abyumva nko kugira ikinyabupfura gukunda igihugu gufasha no kugira indangagaciro yari yavuze ko aramutse ari agiriwe icyizere akabanyaminga w'u Rwanda yashishikariza urubyiruko kurangwa n'iyo mico mu ntara zombi yagiye abona yese ebyiri na oya imwe ariko bajya gutangaza batsinze uyu mukobwa nago yabashije kubonekamo aha Giselle yari Musanze mu ntara y'Amajyaruguru undi mukobwa uri ku rutonde rwa undi mukobwa wa kabiri nawe umaje kwiyamamaza inshuro nyinshi cyane ariko bikarangira acyuye umunyu uyu mukobwa no witwa Ungeneye Safa Claudia afite metero imwe na santimetero 75 afite imyaka 19 uyu mukobwa ku bitiro ntiyemerewe guhatana n'abandi nubwo yari yageze aho igikorwa cyabereye kubera ko atari yujuje ibisabwa bivuga ati nago yari afite ibyo bamusaba byuzuye nk'ibyangombwa byagiye biva ku karere n'ahandi ku nshuro ya kabiri mu Burengerazuba yabashije gutambuka icyo cyiciro ahabwa amahirwe yo guhatana n'abandi imbere y'akanama nyemuramaka yabajijwe icyo yakora kurandura ikibazo cy'ubukene by'umwihariko mu Burengerazuba yiyamamaturukamo yashishikarije abantu kwihangira yavuze ko yashishikariza abantu kwihangira imirimo Uwingeneye Safa Claudia yiyandikishije mu ntara y'Amajyaruguru ntibyamuhira yongera kugerageza amahirwe mu Burengerazuba nabwo biranga batsindiye guhagararira intara y'Amajyaruguru ni Gaju Anita nimero ya 4 Ishimwe Bera nimero ya 9 Kabahenda Rika Michel nimero ya 10 Teta Mugabo Ange Nicole nimero ya 2 na Munezero Adeline nimero 6 aba bakobwa bashobora kongera kugerageza amahirwe ahandi ihuye mu ntara y'Amajyaruguru tariki 22 Ukuboza 2018 ikayonza mu Burasirazuba ku itariki 26 Ukuboza naho mu mujyi wa Kigali izaba ku itariki 29 Ukuboza 2018 abazagera mu cyiciro cya nyuma bazamenyekana ku itariki 5 Mutarama 2019 naho Miss Rwanda uzasimbura Iradukunda Liliane atorwe ku itariki 26 Mutarama 2019 murakoze kudukurikirana kuri channel yacu ya YouTube
yitwa bishya byiza. Nawe rero niba ari ubwa mbere urimo uradukurikirana, nta kindi kintu usabwa rero ni ukora subscribe, ugakora no kuzongera kugira ngo uzazubona amakuru yacu rimo ba mbere. Murakoze.